twongeye kubasuhuza abakunda gukurikirana ibiganiro bitandukanye tunyuza kuri channel yacu ya Mu Buzima TV. Nkuko bisanzwe iteka muri kumwe na Dr. Arinitwe Richard, Dr. wanyu mushaka gusaba kubaza icyo mushaka, gusaba icyo ushaka kumenya ku kijyanye n'icyo cyose n'ubuzima. Akenshi abakurikirana nimero zanyu za telefone mushaka kuzibona kuri YouTube channel yacu cyangwa se no kuri Facebook page, zose ni Mu Buzima. Ubu rero uyu munsi n'ubundi ndagaruka ntari bujye kure cyane ya kimwe mu biganiro twagiye dutambutsa. Hari ibiganiro twatambukije byerekeranye na COVID cyangwa se na coronavirus nk'icyorezo kitwugarije. Wenda na mbere yuko ninjira nyirizina mu kiganiro, reka mbanze nsabe abadukurikiye cyangwa se n'abadukurikira buri uko uzagenda ubona iyi video, ndasaba kugira ngo mu by'ukuri twese hamwe nk'abanyarwanda tugerageze gusenyera umugozi umwe, tugerageze kurwanya COVID kubera ko COVID-19 iratwugarije. Ni muri urwo rwego rero mu minsi itari myinshi cyane itambutse, inzego zidukuriye z'ubuzima, Minisitiri w'Ubuzima Dr. Daniel Ngamije yatangaje yuko mu gihugu cyacu hashobora kuba naho haragaragaye ubwandu bwa COVID nshyashya, COVID izwi nka Delta variant cyangwa se yo mu bwoko bwa Delta. Uyu munsi rero ikiganiro kigufi cyane nifuza ko tugirana uyu munsi, ndifuza ko twibanda cyane ku bimenyetso by'iyi COVID nshyashya ariyo COVID yo mu bwoko bwa Delta. Ibindi bimenyetso twagiye tubivugaho, ibimenyetso bigaragara nk'iby'ibicurane cyangwa se umusonga, byose iyo bihuriye hamwe niko COVID ubusanzwe niko yagaragaraga. Rimwe na rimwe hakivangamo n'umuriro, ariko iyo turebye kuri iyi COVID nshyashya iyo bita variant ya Delta, igiye ifite ibindi bimenyetso byiyongeraho. Kuri ibyo bimenyetso dushobora kuvuga, wenda turagerageza kubivuga vuba tubikurikiranya, ariko ibyo ntibibe wenda impamvu yo kugira ngo bigutere ubwoba, kubera ko wenda ushobora kubona hari bimwe muri ibyo bimenyetso ufite, ariko uramutse unabifite burya inzego z'ubuzima nicyo zibereyeho, tukugira inama y'uko wakwihutira kugana kwa muganga akwegereye, cyangwa se ukaba wabwira umujyanama w'ubuzima akakugira inama y'icyo ushaka gukora. Noneho tudatinze, ibyo bimenyetso uko byagiye bigaragara mu bushakashatsi bwagiye bukorwa, nuko abantu bafite COVID iyi nshyashya yo mu bwoko bwa Delta bakunze kugira ibimenyetso bikurikira. Hari diarrhea cyangwa se diarrhea cyangwa se gucibwamo mu Kinyarwanda, aho umuntu ajya kuri toilette ugasanga umwanda w'umusarane uroroshye cyane umeze nk'amazi. Hari kandi abakunda kugira isesemi ndetse no kuruka. Hakaba abaribwa n'umutwe ku buryo bukabije cyane. Hakaba ndetse no kubabara mu ngingo, kubabara imikaya, ugasanga umuntu aravuga ati umubiri wanjye wose uri kumbabaza, ndi kubabara umubiri wose. Ikindi hari gucika intege mu buryo budasanzwe, na bya bicurane ntibibura kuzamo. Noneho ikindi cyagaragaye kitari gisanzwe ni ukumagara mu muhogo, ugasanga umuntu mu muhogo ari kumagara. Ubwo rero ibyo bimenyetso byose iyo bihurije hamwe, akenshi byagiye bigaragara yuko abantu bafite uwo bwandu bushya cyangwa se Delta variant ya COVID-19 aribo bakunze kubonekwaho na bino bimenyetso. Ntabwo ari ngombwa yuko bitegereza byose, ushobora kugira bimwe muri byo hanyuma bikaba byaba nk'imbarutso yo kugusunikira kujya kwa muganga kugira ngo nyaboneka wipimishe hakiri kare, umenye uko uhagaze, umenye uko ushobora gufashwa, niba uri uwo kuvurirwa mu rugo cyangwa se ushobora gufashirizwa kwa muganga. Ibimenyetso byose nk'uko tumaze kubivuga ni ibyakusanyijwe ndetse binatangazwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC, ndetse kinabitangaza
ku rubuga rwacyo ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zacyo harimo na Twitter. Ngaye nguko dufatanye rero, dufatanyirize hamwe twese nk'abanyarwanda tugerageze kwirinda no guhashya iki cyorezo cya COVID-19. Ikindi ntagenda nababwiye nuko buriya gutegereza uti wenda nabonye iki kimenyetso nagize iki, hanyuma warangiza ukavuga uti wenda ntago ariyo, cyangwa se mbese ufite umutima wo gushidikanya wo kujya irya nino, ibyo biragutinza, kandi uko utinda niko hazamo icyo bita ama complication cyangwa se kurembywa nayo, bityo kuba wakira nabyo bikaba byagorana. Icyo twifuza nk'abantu bari mu nzego z'ubuzima nuko mu by'ukuri abanyarwanda twese twagira ubuzima buzima. Ndizera ko nawe aho uri ari byo wifuza, kandi tuzatahiriza umugozi umwe kugira ngo duhashye iki cyorezo. Murakoze cyane.